Uri mu kirere, shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Uri mu kirere, shaka kubyigana n'ibinyoni mu kirere. Ubuzima ni urugamba, nubwo mama ushaka kubuhungukira. Oye, runo rugi rukukomanga n'urwo kwa cyangwa n'urwo kwa nyoko? Ushaka bw'ibiryo. Ibiryo se hano ni kwa nyoko? Bosi, mama yarapfuye. Kutajya kubisaba so? Nawe na mama yarapfuye. Nawe se yagiye? Mama yobo ikigoryi. Nkawe nyine. Wavuze wowe ra. Hasha ko ufite umuntu. Webye ufite n'ubikobokobo se. Ariko udakubita imbwa byorora umusego. Wavuze ko kudakubita ibibuno birera imisuzi. Hasha rumene mbi. Imbwa ngo ni mapoze. Mapoze. Imbwa ngo ni mapoze. Njyewe cyangwa undi? Mvuka mu miheno kwa mbeba. Mu miheno koko k'akareke k'agaturumbuye ubwiso urutwe gusa ruba mu miheno koko nahakurenganya. Ariko bosi, ntunsuzugura ngo mfite urutwe, ngo mfite ngo n'indeshyo ngo ngufiya. Bosi, njye buriya ntakubeshya, papa yajyaga anywera shisha kibondo, yarangiza akansigira gwingira kibondo. Ikindi buriya bosi, kubera ukuntu mama yari umukristo gatolika, yakundaga Zakayo mu Isezerano rya rishya. Ndabyutse rishya. Buriya Zakayo yari mugufiya. Rero nanone Imana yahaye mama impano yo kubyara Zakayo, ubundi Zakayo wa mama. Ikibazo ni uko mama yapfuye sha. Abantu cyo kugwingira ni iki ngiki? Shati shati. Basi mabuno y'Imana wampaye ibintu. Tota hano rwa hano wacana. Ubu ni koko mama vanira koko mama batugiraga icyonye kireke nayo ngo ni mapoza. Mapoze nyoko vanera nyoko ninde nyoko ninde? Vanira. Umukobwa mwiza, ko wicaye ku nzira bimeze bite? Ni sawa, hari umuntu ntegereje. Hari umuntu utegereje? Yego. Njye banyita Amapoze, mwebwe babita bande? Nanjye banyita Vanira. Ufite n'akazina keza. None se kado Vanera niwe nyoko? Niwe wakubyaye? Vanira niwe mama nyine. Bimeze wowe de genda urebe umuganga agukuriremo iyo nda. Iyo nda dore nta nubwo iragaragara neza. Oya, ntabwo naba narakoze icyaha cyo gusambana ngo nindangiza nkuremo ninda mbonereho kwica umwana wanjye. Iryo ryaba ari ikosa Nene se rikomeye. Nuyikuramo urabiki ngo reba ukuntu ugiye ushyira umutwaro ku mutwe gusa. Oya, wowe genda icyo uyikuremo. cyaba ari icyaha gikomeye, ntabwo Ntabwo ari nakwica icyaha. umwana wanjye. Noneho reka nkwereke rero, nimba wanze kuyikuramo genda uzabaga yifashe, ntuzandebe ibyo ngibyo by'icyana cyawe. Ibyo nta kibazo. Uzagenda wimenye n'icyana Nta cyawe. kibazo, Uzagenda nzimenya, ariko wimenye ntabwo nabyo, nakwica ntuzaze no umwana kundeba. wanjye. Hariya ngo witwa Dariri? Yego. Ariko nyoko muri Pamela? Oya, mama yitwaga Vanira. Vanera izo ni mapoze. Iyo nyana y'imbwa. Se kino cyana ko wasanga ari icyangera ase ko kimenye ko ari se ko cyazica itungura cyazanye wasangire no gusaba umunani. None se shangwa nyoko yazize iki? Mama yazize inyana y'imbwa ngo ni mapoza, ariko wayinyereka nkayibagira ibisiga nkayihamba ari muzima yogosha. Inyana y'imbwa gusa. Kino cyana kimenye ko ndetse cyanyica, reka niruke. Ese ko yirutse ntagende, none inzara yarinyishe. Ubu wasanga agiriye impuhwe yagira ngo agire icyo yigenza. Reka nze njye mu ino nzu ye, ngize icyo nsanga ku nkono, nubwo nasanga ari ibijumba bikocagurika nk'amakara cyangwa ashaye utugori tw'imibeyo nabihitana. His life cannot be in danger. God have mercy upon us. 5 years of madness. Thanks for watching. Please hit the subscribe button for more videos.